Mu kiganiro ku miyoborere ifite intego Purpose Driven Leadership yatanze mu byiciro bibiri, umuvugabutumwa ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba n'umuyobozi w'itorero Saloback Pastor Rick Warren yagaragaje ko imiyoborere ifite intego isaba umuyobozi ufite umutimanama uhamye kandi wuje ubwangamugayo ndetse n'ubushishozi bushingiye kumenya asabwa ngo yuzuze inshingano ze. Rick Warren werekanye ko umuyobozi ari uwubaka icyizere mu bayobora kandi agatekereza uburyo bwo guhangana n'ibibazo bazahura nabyo mu bihe biri imbere. Yanahishuye kandi ko Perezida Kagame ari icyitegererezo cy'umuyobozi ufite intego, ashimangira ko iby'u Rwanda rumaze kugeraho mu myaka 25 ishize biha inshingano ziremereye bene rwo. Jesus said this, much is required from those to whom much has been given. Yesu yaravuze ngo abahawe byinshi bazasabwa byinshi. In 1995, a year after the genocide of the Tutsi, ati mu 1995 umwaka umwe nyuma ya genocide yakorewe abatutsi, nobody in Africa wanted to move to Rwanda. Nta muntu numwe muri Afrika wifuzaga kuza mu Rwanda. But I travel all around the world. Nagenda yenze hirya no hino ku isi. And I will tell you this. Ariko hari ikintu kimwe nshaka kubabwira. Today, everybody in Africa wants to move to Rwanda. Uno munsi ahantu hose muri Afrika abantu bashaka kuza mu Rwanda. Ntangira kuza mu Rwanda ikintu kimwe abantu bose muri Amerika bazi ni genocide yakorewe abatutsi, nicyo bari bazi ku Rwanda. But now they know it's the safest nation in Africa for the last 3 years. Ati ubungubu bazi yuko nicyo gihugu gifite umutekano kuruta ahandi muri Afrika. It's the fastest growing in economy, so in so many areas. Nicyo gihugu kirimo kwihuta cyane mu gukura mu bukungu. And this will probably be the only other nation in history besides Singapore to go from developing poor country to first world nation in one generation. Ati bishobora no kuzashoboka yuko gishobora kuzaba icyo gihugu ukuyemo Singapore gishobora kuzava mu bihugu bikennye kikagana mu bihugu bikize mu gihe cy'imyaka itarenze ijana. Uyu muvuga butumwa wananditse igitabo yise Ubuzima Bufite Intego cyakunzwe n'abatari bake, dore ko cyahinduwe mu ndimi zirenga 150, yagarutse no ku byiciro bitandatu umuntu cyangwa igihugu kinyuramo ngo kigere ku ntego. Yitsa ku byiciro bibiri by'ibanze, kugira indoto z'icyo wifuza kugeraho mu gihe kirambye ndetse no guhitamo. Ibintu byombi Perezida Kagame yashimangiye ko kubigeraho nta nkunga bisaba, ahubwo ahamagarira abayobozi gukoresha ibyo biga mu kuzana impinduka nziza mu mibereho yabo bayobora, kuko ari cyo kimenyetso nyakuri cy'imiyoborere igera ku ntego. Ibyo kwiga byo ni ibisanzwe, ni ibikwiye guhoraho, ni ibikwiye gukomeza. Ikibazo dufite gukemura ni ukutigira ubusa ku buryo ibyo twize tutabishyira mu bikorwa ngo tugere ku ntego. Biba bitajyanye na bwa buyobozi kandi bufite icyerekezo buganishamo abantu. Umukuru w'igihugu yibukije ko kubaka u Rwanda rubereye bene rwo bisaba buri wese kurangwa n'imikorere yihariye, kuko n'amateka igihugu cyanyuzemo yihariye cyakora yitsa ku mwihariko w'amadini n'amatorero. Kumva abantu bahagararaga imbere y'abandi bakabigisha inyigisho z'Imana, bakabigisha ibikorwa, insengero zikabaho, barangiza izo nsengero zikagenda zikabizo kwiciramo abantu, abigisha bahagarara imbere y'abantu bakigisha, akaba ari bo bagenda batunga agatoki abakwiye kwicwa, abigisha abashinzwe kwigisha ijambo ry'Imana bakajya muri bagenzi babo bigishanya hamwe bagahitamo ugomba gupfa n'ugomba gusigara. Icyo iyo ni inenge izahora idukurikirana, ku buryo niyo mpamvu nk'u Rwanda tugomba gukora ibintu bidasanzwe kugira ngo duhangane n'iki kintu kidasanzwe cyatubayeho. Kuri Pasiteri Serugo Jeremy ngo abanyamadini biteguye gukora iyo bwabaga bakihanaguraho icyasha bambitswe na bagenzi babo, mu gihe Gasamagera Benjamin umwe mu bikorera witabiriye iri huriro nawe yemeza ko ari kwema impamba ikomeye. Biragaragara ko ubushake buhari kandi icyo ndakizera nubwo ari icyasha kituriho, ariko umutwaro tuzawutura cyane muri generation mu ruzaru ruhaye rudukurikira, turumva bitazongera kubaho ukundi. Tugiye kubikurikiza, tugerageze kuzamura igipimo cyacu, niba twashyiraga mu bikorwa ibyo twize kuri 30-40%, tugerageze wenda tugeze kuri 80%, tugerageze no ku 100%, wenda tunarirenga.
Perezida Paul Kagame yagaragaje kandi ko gutera intambwe mu kwikosora bishoboka, avuga ariko ko bisaba umuntu kuganira n'umutima nama we. Wivugishe wowe ubwawe mu munsi mu cyumweru mu kwezi ushaka umwanya ubazo utari ko icyo ntuzuza cyaba ari iki, inenge mfite yaba ari iyihe, noneho uheraho ushake uburyo ibyo wabikemura. Uramutse ushatse gutegereza kugira ngo uwakubonye imenenge abari uza kuyikubwira, ntabwo iyo nenge ikibazo cyayo kizakemuka. Kubera iki? Kubera ko iyo ubibwiwe n'undi ntabwo ubyemera, ushaka guhakana ukavuga uti sibyo. Ni ikibazo cy'abantu, abantu niko duteye. Ihuriro ry'abayobozi mu nzego za leta, iz'abikorera n'iz'amadini n'amatorero ryasojwe kuri wa kabiri, ryari riteyanimo abasaga 2000. Divin Wayo, Televiziyo y'u Rwanda.